Yesu ashimwe cyane bene data, turabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ndetse n'umukiza w'ubugingo bwacu. Amahoro y'Imana bane namwe. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi 103 tuve ku murongo wa 1 tugere ku wa 5. Dusome mu izina rya Yesu. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo mwese byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya umeze nk'ubw'ikizu. Yesu ashimwe cyane. Reka tuganire ijambo ry'Imana rero. Umutwe w'amagambo tuganira muri aka kanya nawise ngo kugira Imana icyizere no mu bihe bigoye. Kugirira Imana icyizere no mu bihe bigoye. Ntabwo ibihe byose biba ari byiza, byose ni ibihe. Ibyiza ni ibihe, ibibi ni ibihe, na bya bindi biri hagati nabyo ni ibihe. Ariko muri ibyo bihe byose tugira Imana icyizere. Spesialmente uyu mwanya tugira Imana icyizere mu bihe bigoye. Bwana sifiwe. Ijambo ry'Imana riti, mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Reka ntangira ngaho. Ese kwibagirwa ni iki? Cyangwa se umuntu yibagirwa ryari? Ni iki umuntu yibagirwa? Umuntu yibagirwa ryari? Kwibagirwa ni iki? Kwibagirwa, umuntu yibagirwa iyo hari ibintu wahawe cyangwa amakuru wumvise cyangwa se isezerano wahawe, ntubyiteho, ntubihe agaciro mu buzima bwawe, ukabyigizayo, hakaza ibindi bintu bigiye gusa na bya bindi. Wumve, mu buzima bwose hari kopi na original. Umuntu yibagirwa iyo original atayihaye agaciro. Icyo wabwiwe mbere, icyo wasezeranijwe mbere, icyo wahawe mbere, ibyiza wagiriwe mbere, hanyuma y'ibyo byabanjirije hakaza ibindi. Kuko utabihaye agaciro, ibindi bigiye gusa na original bigasimbura wa mwanya w'ibyo wabwiwe, w'ibyo wahawe, w'isezerano wahawe, y'ibyiza wagiriwe, ukabyibagirwa, hakaza kopi wenda conforme igiye gusa na original ariko ari kopi. Icyo gihe iyo bya bindi wakiriye ubwa kabiri bihawe umwanya munini muri wowe, ibya mbere biribagirana. Icyo ni ikintu abantu bakunze kugira, kutita ku ijambo ry'ibanze wabwiwe, kutita ku kintu kibanze wahawe, kutita ku isezerano wabwiwe wahawe. Noneho hakaza ikintu kikwituraho, hakaza isezerano, hakaza ijambo, hakaza ibisa naho ari byiza, bije kwibagiza icya mbere wabwiwe kandi warakibwiwe n'umutima ukunze. Uko ibyo bizana kwibagirwa. Icya kabiri ni uburwayi bita mu Gifaransa amnésie. Hari cyo ibaho amnésie infantile y'ubwana butoya, igiye gusa ni definition ya mbere. Amnésie infantile, ubundi umwana agira mechanisme yo gufata icyo abonye akagitoka muri we, akakimenya muri we, ariko uko agenda akura haba indi mechanisme yitwa mechanisme de refoulement, yo kwigizayo bimwe kugira ngo abone aho akiri ibindi, kuko agomba kugenda akura amenya yakira bimwe abyigizayo. Haba mechanisme de refoulement, bigatuma noneho ibya mbere yaramaze kumenya abyibagirwa kubera ko habaye indi mechanisme de refoulement. Amnésie ni indwara. Muri définition simple bayita perte de mémoire, gutakaza mémoire. Kakubwira icyiza, gutakaza mémoire.
kagwisezerano gatakaza memoire. Imana ikakubwira ko ukunze gatakaza memoire. Ibyo byose ni ukwibagirwa. Dawudi abwira umutima mu mutima wanjye ndakwinginze nabindi bo mwese mwe ndabihanagirije nimuhimbaze izina ry'Imana. Ntimwibagirwe ibyiza yakoze byose. Byaba para amnezi yawukire uyu mwanya mu izina rya Yesu. Yaba pa oublie amnezi infantile nayo iyo reforma ihagarare ntabwo ukiri umwana mutoya bishire mu izina rya Yesu. Byaba hari ibintu byaje kwiyongera ku by'Imana kubwiye. Byaba byaje kwiyongera ku ijambo Imana yaguhaye. Hari ubuzima bwaje kwiyongera hejuru ubuzima Imana yari yarakubwiye. Mutima wanjye himbaza Uwiteka. Ntiwibagirwe ibyiza byose yakugiriye. Yesu ashimwe. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya umeze nk'ikizu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kugirira Imana icyizere naho ibintu byasa byaba bitagenda neza. Bwana asifiwe. Uyu murongo wa 4 agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo. Amina. Tuve kwa 3. Pardon. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Haleluya. Imana ishobora kukuvana mu eta y'ibyaha ikaguha imbabazi, ikakuzamura, ikagukiza n'indwara. Ubundi uburwayi Bible ivuga hanga ntabwo ari uburwayi komutera, ni uburwayi buzanwa n'icyaha bigatuma ubuzima bw'umuntu busharirirwa, bukagira umuzi wa remoro, guhora wiciraho iteka, guhora wicira urubanza, kuko icyaha cyakuzaniye uburwayi bwo mu mutima. Amina. Hanyuma rero hari position y'icyaha, hakaza noneho imbabazi zize kuvanaho cya cyaha bigatuma ukira. Donc gukira indwara zazanywe n'icyaha, gukira indwara nazo z'umubiri hari zizanwa n'icyaha nazo. Ibyo ngibyo ni phase Imana ishaka gukorera umuntu none. Urya uri tayari, urya muntu uri prêt yo guhimbaza Imana n'umutima we wose, adafite umugambi wo kwibagirwa habe na kimwe Imana yamukoreye. Niyo mpamvu tugomba kugira umwanya buri munsi wo gukora retrospection, kwisubiramo, tukitekerezaho kuva mu bwana a partir ya 5 à 6 ans. Hari ibyo ushobora kwibuka ibyo Imana yagukoreye. Narimo nsenga n'abana mu rugo mbabwira ko Imana ntashobora kwibagirwa. Nigeze kugwa mu nguru y'amazi, nguru yuzuye ndakana gatoya, nurira ku gatebe nikubitamo, ntangira kumira amazi, mama arazamvanamo, sinzabyibagirwa. Yesu ashimwe cyane. Mama yaranyijije, ako ni Imana yamuye mukoreshe arazabanye. Sinzibagirwa ubwiza bw'Imana gutabara kwiteka Imana. Alors kuva mu byaha rero Imana ikakora ibyaha bituma ujya muri indi phase ya guérison, phase yo gukira. Gukira physiquement, gukira moralement, gukira spirituellement, gukira même charnellement, ugakira mu mutima. Bwana asifiwe. Imana iyo irimo gukiza abantu, Imana ireba umuntu iremarika ibintu bitatu. Imana kureba ikoramo ibintu bitatu. D'abord ibona ibyaha byawe byose. C'est bizarre. Imana irebye Félix, Imana irebye Janvier, ireba ibyaha, d'abord le nombre de tes péchés. Ibyaha byawe byose kuva kuri A kugera kuri Z irabibona. Icya kabiri ikabona umunyabyaha. Bangahe?
babiri. Icya gatatu, ikakubona mu bwami bwa Satani. Ibyaha, Imana ikubonye mu byaha, ireba izina ryawe kanaka, ikabona ibigukikije ibyaha, ikabona n'umwanya urimo. Mutima wanjye, himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe wabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwarwo. Amina. Donc, Imana irebye umuntu umunyabyaha, imubonera muri 3 phases. Première phase, il voit le nombre de péchés. Itara, ikabona ibyaha byawe byose, nibyo biza mu maso yako irera. Amatara y'Imana paf, l'imyere y'Imana paf, ijambo ry'Imana paf, ukuri kw'Imana paf, ukirerwa kw'Imana paf, birakubita ku muntu bikareba le nombre de péchés. Ibyaha bye byose bikaza: kwiba, kubesha, kwica, gusambana, kuroga, gusengenya, ikabara byose bikaza. Yarangiza kubera umutima w'impuhwe w'Imana, igatora bya byaha, igashaka wa muntu wambaye bya byaha, ikareba wa muntu w'ibyaha. Cya gatatu, ikareba ubwamurimo, parce que ibyaha biradupozisiona ahantu. Ibyaha hari izina biduha, ibyaha hari place bidushiramo, le royaume des ténèbres, mu isi y'umwijima. Haleluya. Nuko rero Imana yamara kwibona, ikifuza neza gutanga agakiza, nibwo yohereje Yesu Kristo ngo naze. Yohana 3:16. Kuko Imana yakunze bari mu isi cyane, byatumye yohereza umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwemera wese adapfa, atarimbuka, umwemera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho, c'est le royaume des cieux, le royaume de Dieu, ubwami bw'Imana, ubwami bwa Satani, ubwami bw'umwijima. Yesu rero abona ubwo bwami bwombi, ubwami bw'Imana buraha n'ubwa Satani burahangaho. Yesu aramanuka aje hagati, akubise amaso arebye umuntu, amusanzemo ibyaha, asanze umuntu uremerewe, asanze umuntu udafite umutima, amuzanira agakiza. 2 Corinthiens 5:17, ngo abaremwe bose bahindutse ibiremwa bishya, ibyakera byose birahinduka, bihinduka bishya mu izina rya Yesu. Umutima rero utibuka ntabwo uhimbaza Imana. Kuki utibuka? Nabivuze mbere, umutima utibuka nuko uba warahigitse isezerano wahawe. Ubwo ndavuga ku bantu babiri, ndavuga ku muntu wakijijwe, ndavuga ku muntu utarakizwa. Umuntu wa mbere niwe Kristo areba agasanga yuzuye ibyaha, agasanga ari mu bwami bw'umwijima. Umuntu wa kabiri ni udashima Imana, wa wundi Imana zikaba ngono, uyu nguyu yakiriye agakiza, uyu nguyu yakoreye Imana, uyu nguyu yigeze kwizera Imana. None ibyo yabwiwe byose, ibyo yahawe byose, amasezerano yahawe, ibitangaza yakorewe, imbaraga yahawe, ubutunzi yahawe, byose yarabyibagiwe. Yakiriye izindi mbaraga, yakiriwe andi magambo, yakiriwe ibindi byo kwizera, byose biraza byigizayo agakiza yahawe, byigizayo ibyo kwizera yahawe. Amaze kubyigizayo yibagirwa ibyo yaramuhaye. Dore impamvu arashima ngo ahimbaze Uwiteka Imana, ngo no mu bihe byose uko byamera kose, icyo Imana yakubwiye ntabwo gihera, icyo Imana yakoze ntabwo kibagirana. Mu bihe byose dushima Imana, pour ne pas être ingrat, kugira ngo tutaba indashima. Ibyo yatubwiye, ibyo yatweretse, ntitubyibagirwe. Dufite exemple nyinshi cyane, iyi Zaburi, reka tuyongereho Zaburi ya 31. Ku murongo wa 11, kuko iminsi yo kubaho kwanjye nyihoranamo agahinda,
n'imyaka yanjye nkayimara suhuza umutima, intege zanjye zimarwa no gukiranirwa kwanjye, amagufa yanjye arananutse. Duze kubw'abanzi banjye bose mpindutse igitutsi, ni koko mpindukiye abaturanyi banjye igitutsi gikomeye. Barasifiwe. Ariko twajya kuri 39 verset 3. Yesu ashimwe cyane. Nabeshejwe nk'ikiragi no kutavuga, narahoze naho byaba ibyiza sinabivuga. Umubabaro wanjye uragwira, umutima wanjye ungurumana mu nda, ngitekereza umuriro unyakamo, maze mvugisha ururimi nti Uwiteka umenyeshe iherezo ryanjye n'urugero rw'iminsi yanjye, menye ko ndi igikenya. Reka nse mujye murongo wa 40 noneho chapitre 40. Ngo nategereje Uwiteka nihangana. Ibyo bibazo byose amagufa aragumiranye, imibabaro ibaye myinshi, mbaye igitutsi kwaturanye, nanjye ndiyanze. Ariko kuri Psalm 40 bw'ijambo ya Dawudi yavuga, njyewe nategereje Uwiteka nihangana, antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, kandi ankura mu rwobo rwo kurimbura no mu byondo by'isayo. Ashira ibirenge byanjye ku rutare, akomeza intambwe zanjye, kandi yashize indirimbo nshya mu kanwa kanjye. Niyo shimwe ry'Imana yacu, benshi bazayireba batinye biringira Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Malgré ibibazo byose, malgré situation umwanditsi wa Zaburi yaciyemo, yewe ni Dawudi wivuga, yanyuze mu bibazo bikomeye cyane. Icyambere yabaye n'umwana watawe n'umuryango, abandi bariga bajya muri za école militaire, we ajya kuragira udutama twase. Iyo ngiyo hari kure mu rugo, kandi hari ahantu mu butayu haba idubu, haba intare, haba incira, haba inzoka, ibibazo byinshi cyane. Ise amuha ila pris comme sebet, amufata amunganya n'inyamaswa zigenda. Undebere intama zanjye zibeho nizipfa nawe upfe, nta kibazo. Arabyihanganira. Iyo Zaburi ngo nategereje Uwiteka nihanganye. Amina. Bene data, kugira icyizere Imana mu bihe bigoye byose. Nategereje Uwiteka nihanganye, antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye. Muri Zaburi kuri cyangaha, uyu nguyu yagize amakuba araceceka, aragubirana amagufa aramurya, amagufa arashira, yanze kuvuga, kutagirira Imana icyizere ngo ayibwire. Ariko ageze muri Psalm 40 abwira Imana, ayigirira icyizere, ayibwira amakuba ye yose, ngo Imana iramwumva, Imana iramutabara, imukura muri rwarwo rwo gupfa, imukura no musozi ibyaha. Ibintu bibiri, ibyaha bitujyana mu rupfu, amakuba akatujyana mu rupfu. Imana imuvana mu musozi w'ibyaha, imushyira ku rutare. Yesu ashimwe cyane. Bene data rero, Imana ishobora rwose kutuvana mu bibazo, tuyizere. Ikibazo dufite ni kimwe, ni ukutagirira Imana icyizere. Tuyishimire mu bihe byari byo byose, tuyiramye mu bihe byose, ndetse utegeke umutima wawe ushimire Imana, ntiwibagirwe na kimwe cyose Imana yakoze. Ibisha duhuye nabyo, ndavuga ibibazo byo kwibagiza ibyiza Imana yakoze, no kuba uvutse ukaba uriho ukarindwa kugeza amagingo angaya, ni Imana yabikoze, wowe kuva ku Mana. Yesu ashimwe. Wikogirwa Imana kubera ko uhuye n'ibibazo, oya. Iyo Mana iri capable rwose, ishobora rwose kubikuvanamo, ishobora rwose kubigukiza mu izina rya Yesu. Amina. Itubwira muri Yesaya 46 ku murongo wa 3 ngo nimunyumve mwa nzu ya Yakobo mwe, namwe abarokotse bo mu nzu ya Isiraheli mwese, abo nahetse mukiri mu nda. Mwene data, hari inda nyinshi zivamo mu kwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa munani, kwa cyenda, ndetse zikavamo. Ariko wowe uracyariho, nubwo wahuye n'ibibazo, komeza ongera ugirire Imana icyizere, umutima wawe ushimire Imana kuko uriho.
w'intare yapfuye ngwitwe n'imbwa nzima. Uracyariho? Uruta intare yapfuye. Uracyariho mu bukene, uracyariho mu gashinyaguro, uracyariho mu gutabwa n'abantu, uruta mu buto wapfuye. Wowe uri ngw'Imana ishimwe kuko yaguhatse ukiri mu nda, ikubera ingobyi, irakubumbatira kugira ngo utavamo. Icya kabiri, ngo nk'abaterura bakivuka, Imana kubera umunasi iraguterura gufata ukivuka. Nk'abageza mu zabukuru, ndiwe samesifi. Imana yakurinze uri mu nda ya mama wawe, Imana yakurinze ukivuka, ntiwapfa ako kanya. Yigeze gutanga témoignage ya murumuna wanjye wapfuye amaze kuvuka. Ku munsi wa mbere abantu babibaza kumusura, mama araho ngaho, uruhinja ruraho ngaho, abantu baje gusura umwana baranezerewe. Abatugenderera, abo dusengana bose ne sont pas chrétiens. Tous ceux qui disent Christ ne sont pas fils de Dieu. Abavuga amahoro siko batanga amahoro, abamara gukunda bose si bagukunda. Baza kureba umwana basa n'abishimye, ariko baza gukandura urubavu rumwe rw'umwana, barukandura urubavu rw'umwana rurarukira amazi, bararukandura rugenda rugera ku mutima, rubloka umutima. Umwana atatsemo mama aramufata, aramwonsa, aramubembereza, ariko umwana bamukanze urubavu kera. Amasaha narangije umwana barapfuye. Warukanze yagiye. Ariko wowe Imana arakurinze ukiri mu nda mama wawe, uravuka, abeza n'abari baragushaka, ariko Imana irakurinda. Iravuze ngo ibyo byose nabikoze ndiwe, kuva uriho ndiwe. Gira Imana icyizere mu bihe byawe uko bimeze kose, byiza bibi, gira Imana icyizere. Niyo irinda, niyo itabara, niyo ikiza, niyo ikinzira, niyo amagara bitaro bikitaba, niyo gira Imana icyizere mu bihe byose. Mutima wanjye shimwe Uwiteka Imana, ntihagira kimwe gituma uyibagirwa. Ibyo urimo guhura nabyo ntibitume wibagirwa Imana. Oya, ibyo urimo kubona ntibibagirwa Imana. Yakurinze uri mu nda ya mama wawe iraguheka, igufata ukivuka, ikurinda nanone, ikugejeje mu zabukuru. Niyo kwizerwa, n'ibindi byose izabikora. Ibyaje bikitura ku mutima wawe bigatuma usa naho wibagirwa ibyo Imana yakoze, nibisubire iyo byavuye mu izina rya Yesu. Amagambo yaje nasubire mu izina rya Yesu. Ubwo buzima bwaje busubire mu izina rya Yesu. Iyo ndwara nisubire mu izina rya Yesu. Iyo Mana yakurinze niyo Jehova Rafa, ni Imana ikiza indwara. Niyo ni Jehova Nisi, Dieu notre étendard. Niyo ni Jehova El Shaddai, ni Imana ishobora byose. Niyo kwizerwa mu bihe byose mu izina rya Yesu. Yizere, wongere uyizere. Niyo yarakurinze, yaraguhetse, iracyari kumwe nawe, n'ibindi byose abikora mu izina rya Yesu. Imana igumugisha, Imana iri umutima wawe, amashimwe y'Imana ntazakuvemo. Warya shima Imana, wasonza shima Imana, warwara shima Imana, bakuroga shima Imana, bakuvuga nabi shima Imana, bakwirukana shima Imana, bakwanga shima Imana. Shima Imana muri byose, mutima wanjye shima Imana. Mwabidimo mwese mwe ushima Imana. Ishimwe ry'Uwiteka Imana yonyine gusa, ibindi byose azibyikorere mu izina rya Yesu. Amen. Mana turagushimiye cyane kubera uyu mwanya duhawe, koko tugire icyizere kuri wowe mu bihe byose. Ishimwe ryawe mu izina rya Yesu. Amen.